ntago wagakwiye kurira ngo ntabana bawe barire wagakwiye kubakomeza bagasubira ku ishuri erega ruriya ni rwo Rwanda rw'ejo bara ni bo bazagutunga mu minsi iri imbere papa ndabona wanze kubyumva reka nkubwize ukuri ni ukuri ko Imana afite undi mukobwa dukundana jebere kimaze ndategetse ugomba guteretura mukobwa wa kwanje kwa muhire ariko sikareho nzozi z'ubuzima bwanje Ihangane ukomere ukomere rwose akundi wa mubyeyi we ukomere bibaho anganisha humura kandi ihangane mwana wanjye papa mama ntamukunda ariko nihangane biketeze kugaruka ihangane nyoko nanjye Mwari kizere cyanjye. Mura kandi. Anyo kuna mukundaga kandi nakundi byagenda. Mara mukunze kuturusha. Kuzo ihangane shaho. Humura humura. Humura humura. Birira ihangane ihangane. Bibaho. Kari mukomeze mukomeresha kumure kanjo kuzo kuzo bigato bigato anje nsiga nge nyine nakundi kuzaho ku Imana ibishaka zuri hanga nisha ko umugabo umugabo karizarira nawe urire ndi ari ko nagrimen Tuze mukomere kare. Natwe ko ari yo nzira reba mbere bibaye ukomeza wihangane. Ngo rimeze hukiye mu mahoro azigira nkwibagira. Wihangane. Kandi ukomere shawu ntabwo nawe uri umugabo humura humura bire kimasi rero wihangane kandi ukomere kandi umuntu yakora wagize ibyago twitanga ibintu byose tuzana sima tuzana ferabeto tumushinguye neza dore kwashimira mubyeyi we imana uko biri kose aragiye saragiyansize he yaramukunze kukurusha humura ukomere uko biri kose tuzahurirayo kubera ko ni inzira ya twese namukunze kundusha nanjye ndababaye umutima wanjye ushwe n'agahinda burya rero ntago ari we wamukundaga gusa twese twamukundaga nanjye burya namukundaga bajwe n'urubya n'abana bangarutya nsigiye humura ibibazo byose uzagira nzagufasha amafaranga arahari amafaranga ndayafite namwe bana mwe ntimuzagira ibibazo muhumure nabaho ugiye gukora umeza mbafashe bari gushimira mu byinshi ngira ibibazo nimugira ibibazo rwose ubu tugiye gusubira mu rugo no gukaraba tuvuye ahangaha ntimwigore amazi arakenerwa yose ihangane mwana wanjye amafaranga arahari muzanzanira gafakture rwose muhumure reka udusubire mu rugo yego
uwera, uwera, uwera. Anje numvise ngo waje gukurikira cy'umugore wawe. Anje narinje rwose. Ko rwose nokwihangane kubyabaye. Mana y'urwenya rwawe. Ba ntabwo ari urwenya dore nakaka yishwe n'itabi nanije kumureba hano. Nuko nyuze kwagura ikimaso muri doramaze iminsi ari mu kababaro. Icyumweru kirashize umugore wawe yitabye Imana. Ariko naje nje kureba kaka wanje nubwo yishwe n'itabi kwa no kunywa amoga menshi. Ntabwo yatuma naza kumureba. Ariko ndi kubona mwishimye kubyabaye. Ubwo rwawe siko yamagana ibiryo. Ntacu ariko nta nzoga mwirwaje mu mureke yivugire ntacu ntacu kuntu ngiye kureba naho nje kaka none ndi kupfa kwa byutse cyangwa aha ntabwo turi bwarye Wane se murarya rarye kuba ngo wari ukumira Nukumi basi nani ukubura gukubitiriza ugashakisha tuzaturicira mu mbuga nawe bicire mu mbuga nibyo zajuha Maze no shavura reka nkubwire cyo maze guca kenye Muntu umusoronga rucyo na urakubaze biryo Ubu kugeze nago ubuse uyu mwana ngo ncararira naye umusore Nanuko no yeranje ngo naye uko urabigenza Gaho ndebira Kunone pangwe birge birgo ibiryo se baho nyine yange nabatamiya wabonye ndi kurya ni kigaragaza ko mama rewa twitagaho cyane kuko na wabwira ngo nyuma y'ukwezi kumwe tutangiye gutongana turi gupfa ibiryo ngo murumuna wange katari kuvuga waretse nka muvugira se kubwo yagutinya gusaho yaguhera Baraguca mu ruhara? Mwarimu wawe araguca mu ruhara?
uwo mwarimu uzamubwire ngo uri kubyumva ati ntago wanca mu ruhara kuko amafaranga afite arahagije yo kogoshesha umusatsi akubitaga inkoni nawe uragukubitaga ariko humura abari kuguhana sibyo n'ese ntubakoze amakosa ngaho humura inzara irashira sibyo sibyo wariye kanyane amaye filiti yonyine ndaya n'ese sosi y'inyama nasize kuki ataguhaye ho ngo ryeho yayikonde sobaye kandi kumva mbabayera karimwe mba ndi gukorera nk'abana banjye kubera icyo ataguha ibiryo ngo rye wishimye koko kanza tujye kumureba turye Frawe, have you nyibutse mama wawe? Sa. Ukwari ntwari pe. Ukwari ntwari sukwezi kumwe amazima ni muhamagaye yigendeye. Ntakurikura ikintu muri ku ntaranga. Ubwo se ni muzandya. Tuzakurya gute? Urukubyuka wiceye natwe twicaye. Basi dushakira akazi rero ko tutaragakora. Nakozisha. Ubabuze kuko ahantu muno musoronga rutyo bozantwateri kiraka. Ikiraka sikubizi ko na mbere ari mama watwitagaho ikiraka ndagishaka. Nazaga nana kisomeye nuko ngasanga yabishatse ntazi niyo yabikuye n'ese ubwo urukumva nta kibazo kirimo ako nsigiye ubu petit frère guhekenye ibi bijumba urareka nkubwiye jaho amanyu nubwo agiye ansigiye ikigo rye pe uravanga imfuringano ze ntabwo ntacyo umaze niba akaba bibaze ibiryo kuba nkubwiye inshingano zawe kuba nzikwibukije ubwo nibwo bwo ryo kunshinja se n'ese nkawe nshaka nibuka ko imfuringano ze nkawe uri kubikora hiki ubwo ndumva ndakare kandi ari wowe wakabaye uvana ukaje gushakisha nose turicarana nawe wicire kandi ari wowe papa ariko se papa ubu njyewe ndi kumva na nisonze koko ariko ubu tuzaba mu rubu buzima tugeze ryari aha ako se ubu kubera iki mama we yemeye kudusiga mu rubu buzima azi n'ukuntu papa ameze nawe ndi kubivuga si ngo nayanjye ngo ngira gutuma mwivumbura Naya wese ubu turi kubyukira hano reba ubu ndi gufura papa aricaye ariko pa ubu uyu munsi ko kubu turabwirirwa tunaburare urumva ubwo buzima tuzabushobora nuko nshaka ko munzindukanye ni wowe wizindukanye ni twese tukuzindukanye mugende mukuri ibyo wanyoka bikuraga nuko tuguhahire se papa wazagiye kwaka kazi kwa muhire ko mbona dufasha muri byose nsanga muhire muhire ese wamugari mu minsi yashize kare we wamenyaga abonye ko n'umupfu rwa mama wanyiri wadufashe nawe uravuga muhire muhire se uramuga wamukura hehe nosi uri kubura urakubura kugira ukamwakaza nk'uko se sitabivuze ntako zica nawe umusoro ngaruke kukuta ibijumba ubwo wasomye subundi papa wowe ushatse icyo wakora ugatera ikirenge nk'icya muhire nta wabumuntu mu gihe kora kora buzi imbuto ziba zarereye Nawe arokona yawe cyuro musoro wajanaga no mundaye. Uravanga umuntu mungana yakize kuri awe buri. Cyakora vuke mwubuze. Yamwe tabikuri yase akanwa n'inzoga wagaga. Yamuze sha mwiragize kuri ani nitwiganye. Kwariganye da. Kara cyo ntago andushaga. Iyo ne sitere yo manya ku dutera. Negora. Kanda suru kuyiduterera munda mu gikoragi. Arega sha muzandya. Muzanike. Tukuri yute. Zanje nyoko ni warubagi. Bana mabako mu mfuko kore urebe ko turakuri. Man. Furahana we bigaragaza ibintu by'umushi. Ariko umuntu ari kudutuka turi kumubwira uko twabaho. Baba bana. Jene mubaho. Una kabiyo re iyi ari. Komere gere kimasi. Oh, muhire muraho neza. Muhire rwose. Mira komera bira. Eh, muraho neza. Mira komera. Mira cyane. Tama, komera komera. Yewe murakaza neza rwose. Mukire. Batamuka sha mujitse yicare. Yewe. Yewe, dore muhi muruhukira aha. Andi mukobwa niwe witwa Kariza. Eh ni Kariza we. Eh, wita bwanje ni Kariza. Ari za nkozi. Yere oi. Yewe yewe. Se papa muhire ko yimenyereye kwicarira mu madiva. Se bura na madiva cyamba na madepe. Yitwa madive yitwa madive yitwa madive na madive hanyuma rero bere kimasi yewe yewe muhire rwose komera rero no kwihangana wa mugabo reze yashize iminsi ntarwa ntamwari muherutse aha ngaha ni muhungu wawe isuko ari
kwari go guti bizumba kanandebera abashitsi bavugisha abashitsi se bavugisha ukuri niko ngo na wamumuhabari none kari bya sanze ana rero dore ni dore byo ura mugora nsige nibyo ngibyo reka rero biri kimasi reka twiganirire ewe abana bawe se ngari satsi ubwatsi bwira nka si wenda abana bawe bazakurya ana bo ndeko humura ariko humura ndabashakira amugura ye wasibye ndikubwira se ramwe n'umugongo mubi ndabashakira ibiraka arahantu inzu tugiye gutangira kubaka zibere kimasi Ere kimasi yego amakuru y'iminsi amakuru y'iminsi z'abagabo ko ewe kuva umugore wanjye yapfanyira ni ibibazo ibibazo rero ranye nimbwa ngo nifura urebe igisore kingana kuriya uzanze kiri gukegeta ibijumba anga ntabwo ntacyo nabagikora anga sorungana kuriya nawe ndebera nawe ndebera mugiye yo n'isi umubwira agashaka ibiraka gakurikiye daga akazibeshaho nyina se ko yarabigize nk'ibigoryi bagiye none inzara ntirabihitana Hacho mire kimasi bazarya bazarya mire kimasi humura kandi wihangane ukomere mire kimasi nta kundi byagenda gusa bamugani ko ibyo mukobwa wange uzaravuga nta kazi wawe rako we wanyitaga nubwo oya humura humura uri iminsi rwose hari akazu cyakubaka ka kadastire Ya kubaka yindi nzu. Eh cyane. Ntako muhere warakize nuko. Rwose. Mara zarabayeho kagira imana we. Oya humura. Eh burya si yaduhaye kariyo yabimye. Ni yatwimye kagira. Ni yatwimye. Humure rwose. Hanyuma rero. Narigeze ahangaha. Nje kureba. Wagize ibibazo. Ah ewe. Kore we nagira si ariko nta nubwo kiboneka no kukabari. Ah kukabari nanjye ndurajya kukabari. Nubye kuko nanjye ndurajya kukabari. Noneho ni myenda ntago mukimesa. Ko rya kote wampaye ziko ari byo kumpora n'ikinga mu buri munsi. Ariko humura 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 tuzafatanya rwose. Kandi ukomere. Kuko rwose ndagira ngo nirwiganye. Ukomere. Muhire. Kwigana se. Niko siburiya bere kima. Abana bawe baje ku ishuri. Yego ariko muhire uracyavuga. Ishuri abana bajye bajya kwiga. Baturumbukiye mbo rimwe bose bahise bavamo ubwo uziko niyo agiye kubikubwiraho nkibura wenda ko uriya muhungu wanjye furaho iriko ngo ni mukuru wenda ruza mumbwira akakumva bavuyemo nta mwana wanjye ukiga kandi gatoya sinako kavuye mu ishuri uriya mukuru we nubundi yagendaga kurikiye de ni umusore ariko na kandi gatoya kavuye mu ishuri muhire muhire nawe rwose nakubwiye ngo bose baturumbukiye mbo rimwe baviriyemo rimwe n'uzimbye baraba b'abahungu nabo karizo nawe yavuyemo nta mwana ngira hano wiga bose birwa hangaha no kwera mu mihanda ako rero bere kimasi ntago wagakwiye kurira ngo n'abana bawe barire wagakwiye kubakomeza bagasubira ku ishuri erega ruriya ni rwo Rwanda rw'ejo bara ni bo bazagutunga mu minsi iri imbere nawe wageze mu myaka y'ubusaza dore kandi utangiye gukura ahungiye wesuro avuga ibyo ngibyo rega nyina kibaho nyandi wabamfashaga agashaka ibiraka gakubitiriza nange mu mishike rubanda nkajyo ngatandagura ako ubu ngubu tsigaye ndi ngiye nyine rupfu rwa muwe rwa nteye ni bampangakije cyane nta kintu nyikorera ahubwo si biri kima abana bawe ndi minsi bari kubona ibiryo bibahagije se ako muhire rwose muhire n'ubukoro rwo Ero kunsonga kagira imana niko ndi kubona rwose bihagije se barabikora he ibidahagije byo babibonye aheruka no gukara buko biri kose banze nisabone kuyibona ari ikibazo ese ko ari wowe nagiraga wa mugabo kampi biraka nange ngabona uko nigenza ariko humura bere kimasi dore iri kote wa mpa naryo bere kimasi nyumva humura nari ngeza hanga hari udufaranga nari nitwaje hari udufaranga nari nitwaje niko ndi kugira ngo urebe uko wigenza ambye wabugeye we ambye pe dore nirwa ndayabarasi yewe nta kibazo kandi niko siko kira ewe ye kandi ukomere ntuhire kurira muhire karame karame nakoze nokuri kwimana urakagira imana sawa ewe ye urakoze rero bari benda ku furahuri yari yawe Mwanya wanje bere kimasi humura ntugira ikibazo amafaranga arahari uyu muhira ni wowe nagira nugira ikibazo uzaze
kuri butike madama hari wamubwira ikibazo yagikemura umutima humura rero ndi kubona imvura iguye kumva kumuyagura ibuhuha reka nyaruke nje kureba abakozi na business yaho zigeze urakoze kuri kwima ndagushimiye humura kagurenze kandi ako tudutebe rero aho muhire rwoze kamana ikubarira hasi. Baho neza Sheri. Baho. Urakomeye. Urakomeye. Amakuru. Umeze. Niwe neza. Cyane rwose ndi kwirebera hano filime yose. Filime ni yabaki. No mu wenyi. Nana bavuga ngo iki. Ndi kubona ari nshasha. Filime ni nshya. Ubwo rero turaza kureba twitonze. Nakonsigaye dore filime ngasinzira kubera umunaniro. Akazi kenshi kandi namuhaye udufaranga namubwiye ko agomba kugerageza akabitaho akita ku bana be nuko uri amugaba akunda inzoga icyo kibazo agira cyane ariko ntacyo namusigiye udufaranga namubwiye ko kandi aramutse agize ikibazo nakugeraho uzibuke uzura mu udufaranga agenda akemura ibibazo bye mu rugo wabona agasabune ndetse n'ibindi by'ibanza keneye agatekerezo nari mfite naka yego ndi kugira ngo wenda uzamubaze muganire uburyo kitwa mufasha akadura umukobwa kariza akigari kubahana nta gitekerezo cyiza ahubwo si waruvuze ngo akariza abari buza asikubaye amaye niko yego umugore mwiza kubona nabaye icyuke cyane urakoze cyane mugabo wanjye yego murakorewe hanyuma tukazana wa muhungu we hari umuhungu mukuru afite nabonye afite n'imbaraga kijya agenda agiye kuri butike nimugoroba yaza naza tukanatahana igihe mpavuye akaba yanahasigara nuko mbabona yaba ari igisambo oya nubundi umusaza ntayasigara wenyine reka haze kariza niko nabibona n'uriya muhungu tuzajya turamufashiriza mu rugo nabyo nta kibazo reka ntacyo kubera uko ngukunda reka ngiye kubitekerezaho kandi kuruhuka ndananiwe kuva kwa Berekimasi nakoze urugendo rurerure reka mbe nduhutse nawe uri kubitekerezaho nta kibazo Kanyana karame mama bayo hano karame mama urebute ni ibenze ndakomeye ibiryo se bigeze ibiryo bigiye gusha bisima mama nari wongera gusuka ibindi oya ngo tereta papa wa mama ndere ko yamu dufaranga tera mu kwa hinda uzase kishe for the red reka Nanga hariyo gopo ngewe ndi gusaza mukobwa wanjye. Nta mbizi gusa ni mwa 15 hanze. Ase make yeze. Ni make cyane. Yaje ari mutanzaniye shokora. Zira ni mata tatatu kwa namba. Oya nabi kuzaniye kanya aho ko dore iki hari umfase. Nabizanye rwose. Aho ugiye ushirira papa wa amazi yo koga yananiwe. Ibindi byose nabizanye rwose atagira ikibazo. Genda mbe ndirebera agafilime nkomeza bona ningeze. Ndamazanye ramo sakoshe mbe mba wabizanye. Yego ntari. Furaha wana bise bari gitirahera kakanya rimperekeje muhiri ntebe zikitane zaruye
Bibi, cum bana n-am o drumus? Lefte, ești ta. Ai coli, vani, rijano, manus, curi, nu te gândi. Eca? Ai conari, nu cum bușa, ca o conjur cam, o ia aici. Nu, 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 nu,
Nesko wagi ukibuza mana? Ntago nabuze. Ntago kintsura bamukumbe byatari. Buse nagoje. Ariko ni ndikura buye. Kana nakubwe kana insanzu ntite gahonda. Ko nagizongagira ngo hari wabivuye mu mwuka. Urimo fresh. Cyane rwose. Ariko zikare ho nzozi z'ubuzima bwanjye. Ariko warangize inzozi z'ubuzima bwanjye nanjye ndabikubaha. Shano n'ukuntu uteye birankorera wakintuwe muri ikaretse nandi umukobwa nifuza guhura nawe cyangwa kureba nasi shari bira kaga gusanga wanyu mu rugo kuki wantangiriye mu nzi none reka nkubwiza n'ukuri bakazajya undi mukobwa wari we wese ngo mbabonane bura uzashaka kubisubira urumva nyine imbwa Uye shiri murugara abantu benshi nabonye baza kutubangamira n'ukuri. Hano ngahase hari kibaye, hari cyo bigutwaye.